Ntago nza, ntago nza. Turi mu cyumba ariko. Ntago nza. Eh? Ntago nza, ndakubwiye ngo ntago nza. Ntabwo uza? Njye nakwinginze amasaha angahe se? Ntabwo uza? Ntago nza, nawe unyinginge. Ndekura, njye nakwinginze. Ese ndekura? Ntago nza ye. Fayire. Naho njyane, ntago. Ariko se Faye? Ntago nza, ndakubwiye ngo ntago nza. Ngende nyirangare, ntabwo ndusha imbaraga. Njye nawe umugabo ni nde? Nayo ni njyewe. Ibuka kera mu buto bwawe, ababyeyi bacicikana, bakora hirya, bakora hino ngo babone. Ko wiyicariye muri salo? Hmm? Ko wicaye? Ko nicaye aha? Ndicaye nyine. Wicaye se ukora iki? Hari ibyo ndimo hari. None se waje mu cyumba ko ngushaka? Eh? Waje. Nshakira iki? Nyine se ako se wowe ni ukubyo kujya kwiyicarira muri salo ukanta mu cyumba? Nyine se ushaka ngire nte? Nyine ngwino nkubwire. Wambwiriye hasi. Eh, mwana nyagasani, ngwino ureba hano. Hmm? Ngwino ureba hano, haraye hatuvira. Hano hari habavira. Haraye hava nyine nijoro se, sinakubwiye ngo hari ahantu hava? Jya ujye gushaka umufundo hamwereke, ndamwishyura. Eh. Narangiza navuga ngo uri inganzwa ubu ubusa ninjye ukwiye kujya gushaka umufundi. Hasi ushaka nze kumara iki Ese mu ngwino cyumba? nkubwire akantu, nkwereke ikintu kiri aha ngaha. Vayo. Ntabwo nza yewe. Ariko se waje? Kana tugiye. Ese waje nkakubwira se uhita usubira mu ntebe? Urara unkatisha nkahoba. Ngwino ariko ndagushaka nkubwire ikintu cyiza. Ibyo nawe ari ugukabya. Se waje nkakubwira akantu nshaka kukubwira? Ibyo ni ugukabya abantu. Ntabwo uzi akantu ndi bukubwire Ako se ukuntu ari keza. Ako se nyirangato, uvugisha. Ngwino ariko nkubwire akantu keza. Umbaze. Hey! Uvugisha ukuri, saa 6 za nijoro ndahindukiye. Ah. Saa 7 za nijoro ndahindukiye, saa 8 z'ijoro ndahindukiye, saa 9 ndahindukiye, saa 10 ndahindukiye. Ako wagiye ugira n'imbabazi. Uhindukira se ukora ibiki? Nyine wagiye ugira Nyine imbabazi. buriya uvuga ko uri gukora ibiki? Eh, none byo marakoze wabipinze. Ariko nicyo nagushakiye, icyo nagushakiye njya kugushaka, ntabwo ibintu twabanje kubyumvikanaho. Vayo wumva ibyo nkubwira. Ese ngwino. Mbabarira, mbabarira, nukuri kwimana, mbabarira, ndananiwe. Kandi reka nkubwire. Nukuri mbabarira. Reka nkubwire, n'ubundi nawe ni imitungo yakunzanyeho. Iyo nza nta kuba ntafite imitungo, ntabwo wari kunyemera. Ngiye kuzakwirukana nshaka undi mugabo nshoboye, kuko ndabona ntacyo ushoboye, sibyo? Ese kubyo Nka ngiye nijoro ngo mpindukira, urahindukira se ugakora iki? Ese kubyo ngiye kuzabigisa? Numva ntacyo ubukoze canga nese nagushakiye iki? Banguka ahubwo noneho njye nkubwire. Bitavamo umusaruro nta ka Nkubwiye kuza, nutaza ndakushikanuza aho ngaho, ndakuzana ku Nta kakibwa kavamo, ntaki urumva guhora. Ntakibwa se n'ubundi ko twashakanye intanga zawe zaragushizemo, zarashiriye, nanjye ari uko. Ntabwo wari umaze kumbwira ko utagishaka n'umugore, ko utashakaga umugore? Njyewe intanga zanjye ziracyari. Njye ndaca noneho tujya kubireba. Simbizi nk'umuntu uri guhoma inzu ihomoka. Igihe watunariye se noneho ko niba ari nzima, ko nta kagiye? Oya, kamubwira. Ndarekura. Uretse ariko, Ureka two gutongana. Reka mbanze nduhuke basi. Yewe, ngwino. Iki? Ngwino urebe. Ese waje ukareba ikintu ndimo kukwereka? Ah, mayeri yawe. Chéri, ngwino urebe ariko. Ako none ntabari gukumira. Do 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 do, ni ukuri kw'Imana, do, ntabwo ari amayeri. Si ubwo waje? Do do do, ni ukuri kw'Imana, do. Anyiranga wagiye ugabanya mu Basi by'ukuri. waje ukareba. Mu by'ukuri tuvugisha Do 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 do. muri iki kinyejana. Reba ariko, reba, reba, reba ariko, reba. Ubu imodoka ziri kuza bisaba kutazipakira. Ngwino urebe, uhita usubirayo. Ubu wapakira hoho amaturi 10 ku munsi. Ubwo ukavuga waje ngo ukareba kandi ngwino urebe ukuntu ikintu kigiye kugucika. Ariko noneho niba waze kiranabera hano mu ntebe. Sikeye maze ndebe. Ako wambabariye ko. Fata agahatwe n'ameneko. Ako wambabariye, wampaye imbabazi. Ese wavuye tukajya mu cyumba? Tugenda. Mvayo rero, ndashaka rwose, ndakubabaje, pole. Tugende. Ngwino. Nyine Ariko se tugende nyine. Niyo mpamvu rero uvuga ngo uravunika, uba wagiye kubikora wabanje kuvuga. Nyine tugende. Nyine ngwino. Kushaka kujya ushaka umura uboshye ukurura ihene y'imbagwa. Ayewe. Reka, ntabwo nkura nk'ihene y'imbagwa. Ngaho erega runo rugina rwo ruri kunguye, ngwino. Ariko ubwo ni ubushyuhe gusa wowe uri kukubiza. Eh, mana yanjye, mana yanjye, gasenye nga tuvugishe ukuri. Nyine reka tuvugishe, tubanze tubivuge. Ariko waje. Mu by'ukuri nk'ubu njyewe nta arawe ni ingasa ziri kuriya nyine, imbaraga ziri kukurya. Ako ushaka rimwe nzavuna igitanda kugira ngo se nkunde ngaragaze ko nakwemera. Ngwino nkubwire n'akantu nakuguriye ariko. Eh? N'akantu nakuguriye. Sabiruka. Akomana yanjye. Ese waje? Kandi ibintu barabivuze ngo nicyo kintu uhora upfa n'abagabo. Ese waje we waje? Uhora upfa n'abagabo ko ibibazo byawe nawe bitajya bishira. Si ujya uvuga ngo sinzi guca bugufi, ngo sinzi kukwinginga. Reba igihe nahereye ngahe na ngahe nura. Ako nuko Ubakubwire noneho nta n'ibyo ceceka ziba, nta n'ibyo ngishaka. Nzibe. Ziba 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 ziba. Jewe nzibe? Ziba yes ziba. Ndabona ko tugenda. Oya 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 icara. Oya oya reka Bireke. tugende. Bireke. Reka tugende mu. Bireke. Uzicuza. Mbisohore. Oya. Bisohore. Oya tugende. Gusohorane nabyo utanambaye. Buriya mba ngira ngo ndebe ko. No no no. Eh, ngira ngo ndebe ko. Umusaza igenda oya byanze nabivuyemo. Oya Oya, icara icara. Oya. Oya. Yewe. Nenga mbese. Uriya leta babanje kubikandagiramo. Nzana nisohorere nisohokere. Noneho reka nkubwire. Nuyirara modoka ajya ahangaha nyirangare. Reba reba. Do. Ntabwo uyiraramo. Nta nubwo usubira kurara muri iki cyumba. None se imodoka Ndakubwiye ngo. Imodoka zirazimye. Aho nigenda nkwingingira. Nyine imodoka Akazi irazimye. kakuzanye se ntabwo ukazi. Eh? Nta soni. Nguhaye imitungo nkweretse ibipangu ejo nirengeye kukugurira imodoka. Ndumva akabaraga kaje. Bireke byarangiye. Akabaraga kaje. Yewe iyo utinze byose birapfa mpita mbivamo. Si ndatinze. Kandi uzongera kongeraho do wibizi No, si ndatinze. Ndakubwiye ngo ndanakwiyana. Umva simva basi. Ndekura. Ndekura. Mubwiye ko ndekura. Ngwino ariko. Ndekura. Ngwino ariko. Ndekura. Imbere. Imbere. Urajya mu cyumba imbere. Genda. Wavuga ko nawe uri. Ndekura ntabwo nzi. Ngwino ariko. Ntabwo nzi. Ntabwo nzi. Turi mu cyumba ariko. Ntabwo nzi. Eh? Ntabwo nza. Ndakubwiye ngo ntabwo nza. Ntabwo uza. Ngenda kwinginza amasaha angahe? Ntabwo uza. Ntabwo nza nawe unyinginge ndekura ngenda kwinginza. Ese ndekura? Ntabwo nza ye. Fayire. Naho njyane ntabwo. Ariko se Fayire. Ntabwo nza ndakubwiye ngo ntabwo nza. Ngende nyirangare ntabwo ndusha imbaraga. Nje nawe umugabo ni nde? Nayo ni njyewe. Ndekura ndekura to. Eh. Yewe. Nane. I love you. So wari uzi ko ndusha imbaraga ntabwo ndusha imbaraga bro. Eh bro. Sasa. Nta nubwo ndi umugabo ndi boro. Niba ushaka ube mboro. Niba uri mboro niba uri mboro simbizi. Eh basi. Ikintu nahereye ninginze ntabwo bikindimo. Ngwino. Ntabwo ngishyushye nakonje. Uranzana hari uko nshyushye ndashyuha ryari. Ni isoni. Nari nijoro ndakata urakata se ahubwo ugakora iki? Abandi bakata ni kuriya bakata ubonye yaba bakata gukanankatana. Gatangira gukata kakaba karahe. Ngatangira guta inkonda. Nonesha umutwe. Reka nkubwire shu, nkubwire. Sibyo? Guhera kuri ino saha. Reka ngurakurura ukurura njyewe. Njyewe mama. Ntabwo uzi ko nari mfite sentire ntwara ahubwo unyitonde ntazagukuramo amajigo. Eh? Nzakujibura rimwe, one day nzakujibura. Ako ntacyo ba nk'umugore ndi ujya umenya ko. Ariko umugore bite manje? Umenya ko umugore. Ceceka aho ngaho. Sibyo? Yewe. Njya numva ab'iki gihe bavuga ngo. Basi nsabye imbabazi. Sawa rero. Nsabye imbabazi mbikuye ku mutima ngwino mu cyumba twumve ko kasongoye ihwa twumve inkuru nziza iturutse kwa rwo kwira ibigenda igana aho zizagishira inyuma y'ishyamba. Sibyo? Nzaguha bihogo bihogo za sibyo? Ruhanga rwiza ruharaza umucyo kituza cyiza cy'umunihira mata kobesha meza abasha inkanda bwacya kambara ubukombe. Nanjye ngiye kuba inyana y'ingwe inkingi y'urugerero n'imikeho urwiro ngo usigasire usinzire nusitara ngo usange umuntu umuseso gusuhuze ninjya gusigaye nkubanza insura jambo ibe nyirangare. Reba ukuntu ngize ngantwe mangare wanjye nyakwemera nyakwemera narebye ukuntu maze no kumva yo nga I love you. I love you so much. Ariko se wowe nawe uri No, basi reka nkwereke. Uzi imyaka nari Basi, reka mbanze wowe nkubwire. ntabwo nshaka kumbyinira, banza unyumve. Umva se. Uzi imyaka nari maze nta mugabo, naho nkuzaniye ngo ugire icyo ukora byose ntabyo ukora. Basi reka maze nkubyinire kugira ngo uze. Genda mu cyumba ndizana. Basi. Genda ariko ndizana. Burya bagenzi, urukundo ni indwara, kandi itakwishe yakwica nk'izindi zose. Uzagukunda nawe uzamukunda. Genda ndizana. Love you. Uri ikibwa. Ndebe ukuntu ibintu byo muri salo byose, ndebe. Ngo ko agiye kuzanyicara rubanda rw'umwami. Harya ubu bumuga bwemerwa mu bumuga bubaho? Nyirangara, Nyirangara, ngwino, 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 ngwino hano yewe. Gira neza kandi. Ariko Isidori naragowe. Sohoka ariko tuvuganeho gatoya. Si ibintu utambwiriye mu cyumba ushaka kumbwira kandi ni bike. Nawe uraruhanya, ndiruhiye. Ngwino. Ariko se urashaka kumbwira? Icara hano. Nikoye ko Nyirangara, Nyirangara. Nshaka kubaza akabazo kandi nawe unsubize. Ntazi ko wamvunnye. Nyirangara, ntukibyara? Ndakubwira ngo wamvunnye nk'aho wambwiye ngo pole, ngo sinkibyara. Ko mparamira nk'uri guhinga ku gasozi? Shwi habe na shwi habe na cwe. Ariko hari ijambo umbwiye, hari ijambo umbwiriye ku musego ngo ushaka ngo nkujyane mu murenge. Biri uvuze wari ubikomeje? Ntabikomeza se. Ushaka nkujyane he? Ese Oya, bisubiremo mbyumve neza. Ngo ushaka iki? Tuzajye mu murenge. Hmm? Tuzajye mu murenge. Umurenge wacu rero bari kuwusana. Barimo barawusana umurenge w'iwacu. Sinzi umurenge ushaka ko, ese undi mu murenge kugira gute? Ushaka tujye mu murenge kugira gute? Rero ariko uvuge. Ntabwo mvuga iki. Nyine ushaka tujye mu murenge gukora. Neza nibyo umpamagariye. Ako nsobanura tuye tuganira ibintu birangire. Ushaka tujye mu murenge kugira gute? Ikintu tujya mu murenge nyine. Kugira gute nyine? Ariko ibintu byose tuzajya duhora tugurukana tugurukana. Nyine nsobanura. Abajya mu murenge se baba bagiye kugira bate? Nyine ndagiye nkubaze turenda kujya gute mu murenge? Ubu se ndi iki cyangwa uri iki wowe? Ako nicyo mpfa namwe. Njyewe ndi iki, wowe uri iki? Subiza aho ngaho mbone kugusubiza. Uri umugore nkaba umugabo. Wampawe nande se? Twasezeranyijwe nande? Ibi ko babyita uburaya buboze ahubwo. Ubu se ni uburaya? Bubi bunanuka bunajoga. Gusa najya mu bandi nkavuga ngo mfite umugabo. Nyine se ushaka bigende gute? Tujya mu murenge tujya gusezerana jama. Mwese tugomba kubanishwa n'umurenge kubera iki? Kuki tubanishwa n'umurenge? Nkabarizwa nitwa iki? Ubu nitwa indaya, ntago nitwa umugore w'umugabo. Witwa umugore wanjye. Nitwa indaya silivupure. Witwa umugore wanjye. Subutu. Subutu. Numva wavuga umurenge ugatangira kumpinduka. Niba ubona undusha amahane. Nyirangare. Urabizi yanaguye neza. Kubizi kutubere dutangiye kuryama kunda. Sibyo? Nkubu koko nawe wajya mu ikanzu ukadushinga gute ko nzi ko abandi tuba duhagaze gutya? Wadushinga gute kugira ngo ubone uko uzamura kunuza ku idarapo? Wagutuma abafite amabere yahubutse yabaye amasogisi wanjyana. Vuga ko wanjyana. Bitananereka. Ubutebeje cacaka aho ngaho. Utebeje agapira byose ntiwatebezanya. Atebezanya. Ubuse iri ni ipera cyangwa ni ivoka? Ndeba nkebukureka kunsebya. Nawe iyo usanga ubwo bubera uri kuvuga ngo bwarakabakabye ntago ari kunyemera. Nuko wanyemeye se. Ibeshye suve murebe abandi bana ngo baritera. Bamure ngo ndazana umwana muto cyane jama. Pfa kuba mfite imitungo yanjye. Umwana muto. Sha, ibere rirahagaze, taye piso, utubere duhagaze, kwambara nkaberwa, guseka nkabihi, yewe. Sha. Uracyagenda mu nzira ukumva akabere cyane gatinda? Cyane, nanjye ndi inani. Inani mbese? Bamucuri. Sha. Mampucuri. Niba utazi kuntetesha, hari abana we. Biteguye kugutetesha. Cyane. Mba mbyemere wenda ko tugiyeyo. Tuzajyayo. Habaho ubwoko butatu bw'amasezerano basezerana. Ngaho. Indira, hari ivangamutungo risesuye, hari ivanguramutungo risesuye, hari n'ivangamutungo muhahano. Ku bwawe da, uzahitamo irihe sezerano? None se nshimye ko birondoye nk'uwigeze abikora, ariko ushobora kuba warigeze gutungaho n'umugore, nubwo nahubaguritse ngo nkeneye umugabo. Sintaha amakwe. Sintaha amakwe. Nari nzi ko wenda ko hari umugore mwigeze mubikorana mugatandukana. Hanyuma se sintaha amakwe? Okay, nabyumva. Nyine njye ndi kukubaza. None nyine ivanga ngo ivangamutungo muki? Hari ivangamutungo risesuye. Risesuye, okay, hagarika gato. Risesuye bisobanura iki? Bishatse kuvuga iki? Ni ukuvuga ngo ivangamutungo risesuye, tuzavanga ibintu byose kugeza no ku makariso. Ikindi waruvuze Ngo cyangwa? hari ivanguramutungo risesuye. Ivangura. Ni uvangura, wese agacunga ibye n'undi agacunga ibye. Okay, icya gatatu. Hari n'icyo bita ivangamutungo muhahano. Muhahano ni ukuvuga ngo tuzahuza ibyo tuzashakana, ariko ibya mbere buri wese ngo abibike ukwe n'undi abibike ukwe. Niryo vangamutungo rivanguye? Oya, niryo vangamutungo muhahano. Muhahano. Wowe ushaka irihe vanga irihe sese? Kubera ko ryari ubwa mbere byaba bigiye kumbaho, ntabwo ndabisobanukirwa, ntaza kwemera ibyo ntashoboye. Ivangamutungo muhahano ni ibyo wahashye nanjye nahashye, tukabivanga. Tukabivanga. Hanyuma irisesuye? Ivangamutungo risesuye ni ukuvanga byose na so na nyoko byose. Ibyo ufite ukama, nanjye ibyo Umva, na mfite. bene nyoko bose na barumuna bawe nkajya ncacanga. Irindi wahereyeho? Mbo irindi, hari ivanguramutungo risesuye, ukazajya ucunga ibyawe ngacunga ibyanjye. Nibyo nashakaga kumva. Burya karenze umunwa karushya ihamagara. Yego. Uzi ikintu njya ndi buhitemo? Ndahitamo ivangamutungo muhahano. Eh? Muhahano. Hanyuma uwo wahashye mbere ukajya he? Uwo nahashye mbere ukajya he? Uwo wahashye mbere ugumane, uwo nahashye mbere nkugumane. Ibyo ugiye guhaha turi kumwe n'ibyo ngiye guhaha turi kumwe, nibyo nshaka tuze Bo gusezera. Mbese ni ukuvuga ngo, sibyo, ni ukuvuga ngo ntacyo dupfana, sibyo? Nyine ubwo meze nk'inzererezi mu mutungo wawe, sibyo? Nanjye kute ngiye kutamvuga, we ntabyo ufite se? Njye mfite simukadi ebyiri zimbaruyeho, Tigo na Airtel. Nta kibazo, nanjye ntabwo nabivebaho. None se nyirangarika, nkubwire, kuki wumva unkunze ariko ukaba ufite ibintu nyine watsimbye ahantu biri behind? Natsimbye ahantu se? Uravuze ngo ufite simukadi zikubaruyeho, si zo zawe? Njye mvugisha ukuri ariko. Ye, nanjye rero mfite ibyanjye nanjye bimbaruyeho. Ubikiye bande se? Byanjye nose se tugiye kuvangura? Ariko nyiranga, ufite amazu nk'atandatu. Nyirangare, ufite ibibanza, ufite imirima myinshi, sibyo? None ubifite, sibyo? Ye. Kubera iki wifuza ko Ere, wifuza ko ubigumana ahantu hatazwi? Ese bizaba bicungwa nande? Rekeraho, rekeraho, nakumenye we. Wamenye iki? Nakumenye. Ahubwo nibyo waje ukurikiye. Noneho rero reka nkuvaniragaho ukuntu ngewe nyirangabo, niba wemeye ko tujya mu murenge, nta byo kuvuga ngo turasezerana ivangamutungo muhano jama. Nyirangabo, wari uzi n'ibindi. Ndakubunurisha. Reka nanjye nkubwize ukuri. Mbwira. Kandi kwa kundi kwambaye ubusa, kutanavangiye, sibyo? Kutavangiye. Hariho urukundo rugiye Kwenze kugaragara. kwiza gutogosheje. Urimo kuntinza ahubwo. Ukuri kwiza mva, kwa kundi kutavanzemo amazi. Vumvura ibyo uvumvura. Nyiranga, tutavanze ibintu byose, gute ushaka ko tujya kuvanga uburiri, tukavanga amaraso, ariko ntituvange ubutaka ufite, sibyo? Ntituvanga biriya bintu, amazu, nanjye siniritwe landlord? Arewe. Ese ndi ihene y'imbagwa bashinzwe. Hari akaririmbo nyakunda cyane umuhanzi yaririmbye ngo bakaribwa n'abandi batarabiruhiye. Urashaka kurya ibyo utaruhiye we? Ibyo ntaruhiye. Sasa igipangu warakinsanganye. None ubundi guhingira ideni. Nakubwiye ngo reka tuvange urukundo rwonyine, niba utabishoboye se tu gasozi. Yes. Mbese ni urukundo rw'imibare rwo kubarana. Twenjoyinge. Muvuze ko ari urwo kubarana. Isi. Muvuze ko ari urwo kubarana. Iyi sasa. Reka nkwereke rero. Reka ibintu by'umurenge tubireke. Sibyo? Tubireke. Yego. Nanjye nkuvuguta uko mbonye. Yego. Ntabwo upfubya nasiga mu isabune. Ntacyo bintwaye. Nabyanika ntibyume. Yego. Byatoha. Yego. Ibyo ngibyo nanjye nzajya mbyimenyera. Okay, ntaribe ariko nanjye ngiye kukwereka uwo ndiwe. So uzanye ibintu byo kunyiryaho. Hari ikibazo se? Nta ubwoba mfite. Nta bwoba mfite wo. So uzanye ibintu byo kunyiryaho. Nakubwiye ngo nta bwoba mfite niba utemeye umurenge ngo tuvangure, tuvange umutangamutungo tuzahaha ndabivamo. Ngewe nyirangare. Ntuze mu rwuzuye we ngo uze gushaka kurya ibyuzuye. Warabiruhiye se? Wabonye nkwereka igipangu turimo, nkwereka icyo hakurya iriya, nkwereka icyo hakurya iriya, nkwereka ntuzi ibyangombwa by'uko ngiye kukugurira imodoka. Umva ahubwo reka nkubwire, umva nkubwire n'ibindi. Umva n'ibindi se. Umva n'ibindi noneho ngukatire. Ntuzongere kumbaza ngo natinze. N'imodoka nta niyo nkikuguriye. Sinzakubaza. Ntuzongere kumbaza ngo natinze he. Nteze amatwi. Ntuzongere kumbaza ngo natinze he. Nujya ubona akanya ujya umvutura, n'undi nawe nabona akanya dwi. Noneho ubwo nanjye njye nsibura. N'undi nawe dwi. Nanjye njye mbaga. Nta kibazo. Ubwo se ubwiwe n'iki niba uri bururaremo? Asone. Ngo ntuzajya ku murenge. Ubwiwe n'iki kuri bururaremo? Iki kigorera.